nyiricyubahiro Musenyeri nagira ngo mbabaze hari umuntu uvugwa mu mateka ya Kiliziya Gatolika yo mu Rwanda yuko yaba yarabujijwe amahirwe ye na bamwe mu bahutu bayoboraga Kiliziya Gatolika ni Musenyeri Muvara Felicien hari icyo mwamutubwiraho Musenyeri Muvara Felicien naramumenye twarabanye mu mashuri twarakurikiranaga mukiragaho umwaka umwe noneho no mu burezi yari umwarimu w'umunyakibanda yari umupadiri rwose nashimaga kuri byinshi kandi washimaga n'abantu benshi ariko kubera amateka mfitanye nawe yihariye twarabanye amaze kumusaba kwegura ku episkopi twajyanye Yeruzalemu tumara y'amezi atatu ari njyewe umuherekeza umusona kompanyateri niko tubyita kubera iyo mpamvu rero nk'umuyobozi warohoye bimbuza kugira icyo muvugaho icyo nakubwira ni kimwe ni uko Muvara yari umwere nta kindi munyemberere mbabaza akantu kamwe niba ari ngombwa ko mukambwira Muvara Felicien bivugwa ko inama imwe gusa yabereye I Kigali bakamusaba kujya kwegura I Roma ariko nakubwiye ko ntacyo mbivugaho ibyo kuko mfite uko nabiganiriye nawe ku giti cye bwite kandi numva ari ibanga ko mbitse ubona ari iki umwana w'ubu yaba mu iseminari nk'ishuri tuzi rya Kiliziya Gatolika ryigisha cyangwa ritegura abazaba abapadiri cyangwa se nk'umwana w'umukirisitu wifuza kuba umupadiri cyangwa wifuza kuba umubikira wifuza kwigisha imyemerere ya Kiliziya Gatolika ubona ari iki yakwigira kuri Muvara Felicien ariko ntabwo ari Muvara Felicien bigiraho aya niwe mvuze nkurikije ibibazo byamubayeho uko yabyitwayemo uwabishaka yabibona yaza tukabimubwira ariko dufite ahandi dukuri inyigisho zo kuyobora abantu muri izo nzira washaka kwigira kumushakiraho rero yaza tukabona icyo icya mbere ni ukumenya kwihangana mu bigeragezo icyo cy'ingenzi hari igitabo nasomye mbonamo amateka ya Muvara Felicien y'ibyo yo muri za 89 uko yapfuye uko yagize uko bamwirukanye mu Kiliziya Gatolika kuba bamubuje amahirwe kuba musenyeri nza no kumenya ko bamwiciye mu kibaya cy'Akanyaru ujya I Burundi icyo gitabo ntibagiwe cyitwa Perdu de l'Église ni ukuvuga ngo iyo ntaza kugisoma ngo mbimenye ibyamubayeho ngo nanakurikire menye ko bamwiciye mu kibaya cy'Akanyaru ni ukuvuga ngo igihe cyo mpita numva ko bamwe mu bayobozi ba Kiliziya Gatolika bamurenganyije muri jenoside nabwo akajya ku murongo w'abagomba kwicwa ntihagire n'uvuga bati uyu muntu n'ubundi yari ari ahantu hari poste strategique reka tumufashe ibyo nicyo mpita numva nubwo naba nibeshya ariko kiba ari icyo ndiho nibeshya we kuko yapfuye wikurikiranye neza wasanga yapfuye nk'abandi bose ariko ntabwo ari nk'abandi bose ni we ariko ni nk'abandi ntabwo mubaye utaragomba gupfa ni oya nuko ari we nzi ariko na Francois Ngomirakiza nange niba Ngomirakiza yaje jenoside niba Muvara yaje jenoside niba umwana wa mukuru wanjye yaje jenoside niba umwana wa mushiki wanjye yaje jenoside abo bantu bose baje jenoside baje jenoside sinshobora kubyibagirwa ntayo yari ishibamo rero ntayo ariko iyi jenoside se olivre ntabwo rero kujya gukora ntuza ariko icyo nakubwira cyo ku muntu ubifitemo umuntu we afite uburenganzira bwo kumwibuka uko abyumva par exemple nkaho iyo kongo uti nkaho hantu bamucukuye baza kumuhamba I Butare iyo bashyira akamenyetso par exemple ubwo ni urugero ubwo si ubushobozi bwa Kiliziya karabaye akantu keza mu mateka kuko ako nk'ako wakavuga ariko kuba baramuzanye bakamushyira mu mba bakandikaho ko yapfuye cyane ni ikintu ugomba kwibuka wenda ubwo nabo bagomba kubyigiraho bakazareba ikindi kintu bakora igihe bariya abantu bahambwaga
tutugitangiza 95 96 99 nabyo ugomba kumenya ko n'imihambire twakoraga n'uzaguruka arya bibindi nkangiye kuko wenda bahambye mushiki wanjye na mukuru wanjye mbere nabahambye mu rugo iwacu aho twari turi ubu kibazo gihari ni ukuvuga ngo baha bakure bajyana n'abandi bari ivyo nabyo ni kuzabizirikana aho tukabireba ariko ni ukukubwira ko iriya tujuru ikintu ugomba kugenda wongeramo ufite nk'iyo sensibilite ukayibwira nk'abanyabutare nka diyosezi cyangwa se nk'abo muryango wa Mutara ntabwo byabari bibi ariko ko abantu batabitekereza wenda batabikoze si ukuvuga ko batabizi ko batazi ko uwo muntu yapfuye yaguye aho ngaho mu Mutara n'amateka ye muri diyosezi ya Mutara ntarizashyira hari ahantu byanditse biri uzashaka kumenya amateka azagira ariko niba ugiye uti Mutara niyigwe nk'umuntu warenganye kugira ngo wumvishe uburemere bwa jenoside yigwe muri kiliziya gatulika yigwe mu ki nkeka yuko atari gupfute ntabwo biri mu buryo bwacu bwo gukora nka kiliziya gatulika oya turamutse tuvuze ngo tuyivugira hamwe wenda ukagiye gutanga ingerutoro y'ubuntu dore uriya dore uyu nguyu ikindi rero nibyo nakubwira nkubwira nti kuvuga kuri Mutara njye ndifata kubera impamvu nakubwira haruguru ariko iyo mwavuganye ukamwumva ukamubona ukabona n'ukuntu yabyakiye n'ukuntu yabaye inyuma purita nicyo kimesire bukudopoko cyane cyane imyitwarire yagize hagati y'uko gukubamo na jenoside niho bikugaragariza Mutara icyo yari cyo uwo mupadiri aho rero niho tugomba gushyira akisano naho kuri jenoside yapfuye nk'uko abandi bose bapfuye ariko uko yakiriye ibyamubayeho n'ukuntu yabayeho nyuma yabyo ku bwanjye nicyo gifite agaciro kurusha niyo muntu urwo rupfu rurimo kuvuga